dufite abakobwa bajya kwiteza inda cyangwa birongoza bimaze igihe kandi bimaze igihe noneho bakavuga bati uriya muhungu nari naramubuze reka mutagetinge mutege inda aho dutega rwagakoco imbeba kugira ngo itaturira imyaka natwe tubitege badutere inda natwe tubitege badutere inda bikaba inandara yo kuvuga ngo nantere inda zandongora cyangwa zanshyira mu rugo iyi mvugo niyumvikana ra ariko reka mbabaze ninde wababwiye yuko kuba umuntu yaguteye inda aricyo cyerekana ko agukunda uyu muntu yaguteye inda aribyo byerekana yuko agukunda kandi ni hahandi niko akunda ujya mu rugo rwiwe n'ubundi hashira imisi ukarusohokamo nubwo wakomeza ukihangana cyangwa nawe ukakwihorera ariko yakugezeho wamugezeho kubera kwanga kuguterana no kubura uko agira cyane rwose ugasanga ntagukunda bakobwa mubayeho mu buryo ibi bintu bikaba bikunda no kuba kuba stari cyane abana bakishungereza kuba stari bamara kubishungereza bamara kubatera inda akamuzengereza akamuhaga ikindi abana bakajya kwiteza inda kubagabo bazi ko bubatse bazi neza yuko nabagore babo babazi cyane ugasanga bibaye ibibazo mu miryango ese muko wibwira yuko nawe ejo nejo bundi uzagira urugo niba gukora nk'ibyo uri gukora bizagushimisha ngese muko turambiwe izi njanjwa zindaya kubera iki ugasanga ngo umwana ngo bamuteye inda ngo atujuje imyaka yagiye kwibambaza ubu rero tugomba kwamagana iyo mikorere y'ibyaha ejo mutazatuma abantu bafungwa ugasanga umugabo arafunzwe kubera iki wagiye kumwiba uri umwana w'umukobwa imyaka 17 16 none se umugabo wabayobewe ko umuntu ari umwana naba bibona ariko nanone uruhare runini reka tugaruke kuko nta muntu turabona turi kubona muri iyi nkuru hari muvi naraye ndebye niba yitwa ngo made of construction nayo imeze gutyo nyine y'umukobwa witeza inda umugabo kandi abizi neza akafite umugore uri kumva umugabo kamwe atari ko se ko mfite umuntu akambwa atari ko waneye inda afite umwana wawe mu nda akakwizirikaho akamera nka kwa kundi kakwica kakwigari cyane noneho ni ukuvuga ngo bigatuma abagore mufite mu mago bahorana imitima ihagaze bataryama ngo basinzire kubera iki afite umwana nk'uwabyaye uri gutunega umugabo we ariko sha byo ku mugabo ujya kubyarana n'umwana w'imyaka 17 abizi ko nawe afite umwana w'umukobwa reka tugere ku ruhare rw'abakobwa reka kuvuga ngo imyaka iby'imyaka 17 ibyo we ibyo tubiveho reka tuvuge ku mugabo afite papa si yego sibyo we none akumva yuko nyine kugira ngo umutunge cyangwa se kugira ngo mubane ari ukugomba kumutwite ugomba kuba umutwite waragutagetinga waba bifite mu mibare yarabyanditse kandi aza yabyiteguye abazi igihe cyo gusama n'ibindi byose abazika tukwihagaze waravuga ati uyu muntu ndabona bimeze gutya na gutya kandi nge nta buzima mfite ibyo kutagira ubuzima uzu ugiye kwiteza hinda we ubuzima bwe buhagaze gute ngo ujya kwiteza inda ku mugabo aba yabanje no kumureba no kumwiga akagira hari igihe ujya guterwa inda kubera ko wayimuteze kugira ngo ubone adresse cyangwa ubone uko wizirika ku muntu kandi nuriya muntu ugiye kwizirikaho atabigize dufite imibare myinshi y'abasore batera inda abakobwa bakabasanga bakabafata kubera kubura uko bagira ariko batabakunda niko muko wibwira yuko umuntu waguteye inda ari capable yo kukurongora ngo agushyire mu mago nese ubundi baravuga ngo niba wemeye kwakira gusama ku mugabo n'umugore bose baba bafite uruhare rwa 50-50 kurera abo bana iyo 50 kiba n'ikiri mbi uyu muhungu ko ashobora kuba azi neza yuko afite agapipi ko gutera inda gusa adasibye gutunga umwana yuko baryamana adakoresheje agakingirizo oya ijya gukoresha agakingirizo si byo ngiye ngiye ku mukobwa waje kwiteza inda oya buretse na none kandi turabafite sibyo Brian umugabo abonye ko umukobwa araje ngo baryamane wenda bagiye kuryamana bose umwe hari amagambo aba yabwiye undi bana teretanye kuki nimba udashaka ko ibyo bintu biri bukube kubera icyo uri bujye kuryamana n'uwo mukobwa uti poroteje uwo mukobwa tuziwe n'iki nimba igihe cyo gusama kigeze erega umukobwa aza kwiteza inda azi igihe cy'uburumba ari umukobwa n'umuhungu n'indi uhangayika nyuma yo gutwara ahandi se wakabaye witekerezaho n'indi se wakabaye witekerezaho ariko agomba kwitekerezaho bose barahangayika ntabwo bahangayika kimwe urebe ariko uzi umuntu ari guhora kandi nkubajije ninde kandi nkubajije iki tuma komanga kandi ubwire abakobwa bangahe batwite ejo bundi ntabwo twari turimo turasomana inkuru y'abana 1000 batewe n'abagabo inda ngo 84 niba ari 7 niba ari 10 bagabanya ntari abana 800 noneho none abo bagabo bagiye kubyandika kuko babamariye iki babafashije ariko uwo mutipe yome ninde uri gusafaringa ninde uri hahangayika nde ari umuhungu n'umukobwa turi ku mukobwa wemeye kubana n'uwo mukobwa
icya mbere nawe arajya guhangayika muri ubwo buzima giye kubanamo n'uwo muntu ariko ahangayika kubera uko agira ahangayika kubera amabura kindi abikora kubera uko agira wibwira yuko dufite abasore muri iyi mihanda bemera kwakira abakobwa bateye amada ni bangahe ni bake voilà kubera icyari bake kubera icyari bake burate kubera icyari bake ese buyobewe yuko mwaryamanye yego mbere yo kujya kuvuga ngo nago wanyu muteri ndakumanywa ngo muzitera nijo ngo reka ngo twibukiranye ko twahuye ari kumanywa ngo sasa kubanywa yihanga ngo reka ngo twiwacu ntujya dutera inda saa 9 z'amanywa ahubwo mwijoro nibwo dutera inda musore wowe iyo ngenga bihe wayishyiriweho nande Sheki tazigamye cyu ukasinye yewe usanga bari kwemera ibintu badashoboye mubimenye mubimenyere yuko umukobwa ni uhangayika ni uhangayika igihe cyose ugiye kwiteza inda either ari buyemere cyangwa ntara yemere ni wowe urwana nayo ni wowe urwana nayo ni ahubwo njye mba numva umukobwa ari wakabaye ujya kugura agakingiriza akakagendana cyangwa umukobwa akaba ari we wagafasha iya mbere mu kwiga no, ngumva barasigana ngo sherije kugura agakingirizo kwa Yohana none hari n'unda sigana aza kubaza turi mu rugo aturuka ariko wahora n'iki kaje bundi najya hari akaza yambura imyenda akakugeraho mu cyumba wahora n'iki kaje bundi na hari abakobwa muri iyi mihanda b'indaya ku buryo buhebuje aza guparamira kuko bazi neza icyo ari gutaga ariko jihari kandi yagize amahirwe ukamutera inda ese umuhungu ajya kuryamana n'uwo mukobwa nta biganiro byabanje kuba yego ko hari nuza ahita yinjira rero nimba ibyo biganiro byabanje kuba uwo musore wowe ibyo biganiro ariko ibyo mu rukiko ibyo mu rukiko ibyo biganiro birazara iyo murimo muraburana ibyo biganiro nago biza ko nago mwarabyanditse nago twe tuba tubigemera nago twe tunabizi niba mwarabivuze cyangwa mutarabiganiriyeho ariko abo bantu bajya kuryamana babanje kuganira ako kantu mukibuke haba ari uwo muhungu n'uwo mukobwa muhungu wemeye gufata izo nshingano turi kuri bano bakobwa baza kwiteza bose babifite mu ruhare rwa kandi imibare myinshi tubona ni iy'abakobwa baba bari guhangayika muri iyi mihanda iyo 50-50 mukobwa iyo 50-50 niyo nduzanye 50-50 uwo muhungu afite nizo mbaraga zo kuba yaguteye inda aragutungisha ikira ko ari hahandi ugera ntabwo kugutera inda bivuze yuko umukobwa umuhungu waguteye inda cyangwa umugabo aza kugira umugore mu rugo yego ntabwo ari cyo bisobanuye ntabwo ari cyo gisobanuro kandi ngo zibayeho gutya muri iyi mihanda zirahari zirirwa ziri muri bombori bombori nka ya ndirimbo ya Riderman ko biragayitse kuba ngo umusore yanteye inda ngo none njyewe mfite abakobwa bahora babwejagura aho ngaho bakaza mu inbox bwanjye none hano waje ngo uyu muhungu ngo ushobora kuba umuzi ngo yanteye inda ngo none ngo ya ngo nagiye kubona ngo barari guturetana n'undi mukobwa ngo ubu niwe bibanira yego kuko ariwe yakunze wewe wari maraya mukuba ugiye kumwibambazaho yes ntabwo nibaza rero impamvu mwabakobwa noneho rero ubu mubasiga babana ngo mu gihagararo ko yarabahoye ngo uriya ngo kuba yakurongora akagutera iyo nda ntibivuze ko akugira umugore mu rugo ariko ashankaza kubona nabona bari nk'umuntu aranditse akavuga ati jihaye ibyo bintu uri kuvuga kutari kumpindezo nawe nyine urabona ko ntawe urabona ntawe ntaho yanava yabajya he none se ahari ntabwo wayimuha ngo kubera ko yaje ari umukobwa ngo bimeze gutya ngo niwe ugomba kuza n'ibintu byo ku mugongo w'ingona biri inyanza nibyo nakubwiye ngo umukobwa niwe ugomba kubanza kwitekerezaho emisi ibyo kubera yuko hari igihe njyewe ushobora kugutera inda nta gahunda nari mbifitiye cyane rwose nshobora kugutera inda kubera ko twahuriye muri pulapu njyewe nta gahunda yo kurera afite cyane ni hano rero abakobwa batwara inda zo ku bikuta ngo ngirira vuba ngo ni muri pulapu ngo mu gahegeni nizo mu gahegeni yego kandi noneho dufite abahungu muri iyi mihanda nabo uburaje rero abana bazatwara amada muri campaign yego uza bazatwara muri campaign ngo twagiye campaign Rwamagana umwaka twajyanye n'abandi ngo umwaka ushize bagiye za Gisenyi bakabatera ubuze abana batwite ku bwa turu di Rwanda
uzabana hano mu mihanda batwite ku gaturu di Rwanda ariko numva abagusese uzabatwite ngo kubera yuko ngo uzabatwite kubera barashe umwaka hano eh ugura convention convention iyo ya campaign iyo iyo ye ya campaign iyo ziraje naba bandi bari bagiye ngo hehe muri bya bindi gisenyu bona bo ngo barimo barabyara umafirire cyane se Valentin sinshaka kwitekereza uyo yo wiyivuga rero umuntu yababwira turi hano ku bakobwa bantu mudukurikiye turi kubana babakobwa turi taba telefone imwe cyangwa ebyiri kugira ngo kuko jewe bano bakobwa nimba hari abuturanye nabo cyangwa zibirunaka bo kwa kanaka wowe nta hantu tuye baraza gukomanga mugatuma abahungu bajya kurara Rwantambi bakajya muri za Uganda iburundi ho naho baca ngo bajeyo ugasanga umwana w'umuhungu baramuzengereje nawe ubwe gatabamo iribumukeka nakagaze n'udutocyagura